umukazana umukazana yabaye ibamba umukazana umukazana yabaye ibamba ntashaka kuvuga ukuri yatereye agati mu ryinyo umukazana yabaye ibamba. Mama Bowazi naragowe koko ubugira neza bwe nkware bwayigonje zose akubwira uruntu ninjye warubwiye kurure none dore rungwiriye mu rugo urugiye kumbera umuzigo wo kurujyana kwa muganga. Bowa yaramema bangukana nawe telefone ma iri hehe gishaka wo munzi ariko ibazo cyo kirakinguye mari kandi ko ari we babuja gikiru kijyana wa kita kigenda buretse babuja arakangutse cyo kirakangutse mabuja ka niko kanyeso Karame. urwara igicuri Oya mama bwana ngiye nyane ndwara igicuri. ufite ikihe kibazo kanyeso Nshidutse nikubise hasi. waruri mu girutese waruri mu girute Nyine mmanutse hano kuri escalier nikubita. umbye ko yarimo agira telefone yahengerezaga hariya mu idirishya ngo waruri mu wumviriza Reka kumbeshera wowe. waruri mu wumviriza Oya. numvaga iki cyakurebaga waruri mu wumviriza ntabwo ari kumbwiye yumvirizaga mabuja nge namwiboneye rwose n'amaso ndanamwumva uguye aha ngaha se uguye he kugira ngo witerure unyikubitire muri garaviye ni ibice bigutere cyangwa iwanyu mugira abadayimoni. Oya, aci turasenga. Nibi ni wanyu mufite amadayimoni mubwire rwose mama Bowazi ndi umukristo mujyane mu rusengero. narakubwiye mabuja narakubwiye We rwose nkubure kanigendere mabuja kanigendere nkubure nigendere rwose toka ujya kwinjira mu nzu genda ujya mu mirimo yawe ndakibazo komeza hirya mu gikari yego mabuja ariko nakazi ka ceceka kanyeso nshaka kumbwiza ukuri waraje ndakwakira nkwakirana umutima mwiza nta kibazo mfite none utangiye kunyivangira mu bintu wumvirizaga iki Mama bwa ukuntu byagenze. Ngiye nsohotse ndi kumva muri muratongana. Ndimo ndirebera gusa numva ukuntu bimeze niko kumanuka nabi nyine ngo hano kuri escalier. baro nkubwire kanyeso sibyo nk'umufana ufite ubumuga bwo kutavuga sibyo cyangwa se umufana ufite ubumuga bwo kutabona ariko ufite ubumuga bwo kumva urumva ba muri urugo umeze nk'ikiragi umeze nk'umuntu utabona cyo turacyumvikanaho wumve uceceke bimujye birenza amaso umere nk'utabona turumvikana niwiha kunyivangira mu bintu uzasohoka ugende nzagusohoka ugende Rwose mama bwa oya guse wanjye nzabyubahiriza rwose ariko ntabwo ngiye nshaka kugenda ngo mva. jya wumva ibikugenewe ibaze yupfira aha ngaha nari kubigenza ne koko kandi niba wanyu mugira amadayimoni mwana wanjye uzambwire ndi umukristo ndasenga mama Bowazi ndasenga umbwire nkuyoboriye amasengesho ngo sengere sibyo niba ari igicuri umbwire nkuvuze kuko pe wagize amahirwe ndakubona ndakwishimira kuko ushyira mu rugo rwanjye numva nta kibazo bintwaye tuza rero duturane turabyumvikanaho tuza tugire dute Turane. haguruka ntuce muri salo hasa nabi ca mu gikari ugende urebe amaso ukarabuhindure n'iyo myenda reba imyenda ya Bowazi ukuntu yigize ubwo uri bumukire genda ese rwe ntabwo ujya kumbura papa wawe mama kuki mbajije gutyo unyibukije ibintu byinshi cyane ntibukije ibiki se mwana wawe mama unyibukije bimaze iminsi ndota bibi cyane ariko
ngo bibi ibyo ni ibiki? mama maze iminsi ndota ibintu byambaye ubwo bari baranshimusa, ubwo abagome bari baranshimusa. Ariko mwana wanjye kubera iki ibyo bintu utajya wemera ko tubiganiraho? Ni ibiki bagukoreye koko? Si ubundi bagushakaga hige? Mama ni ibintu bibi cyane ariko ntabwo nshaka kubikubwira ko mfite ubwo ko mbibwiye wahangayika kuko biteye ubwoba pe. Mama ahubwo gusaba ikintu kimwe. Kimbwire mwana wanjye, urabizi ko ntacyo wansaba ngo nyikwime ngifite. Fata ku mutima hano ku gituza nkubwiye bimwe mu byambayeho kuko ntabwo nabivuga, iyo mbivuze umutima urandya. Kubivuga rero nta muntu umfasha aha ngaha ndababara cyane. Fata hano maze nkubwire bimwe mu byambayeho. Tuza mwana wanjye, tuza buri mu maboko ya mama wawe, ufite umutekano wose. Ngambwira n'ibiki byakubayeho. banze uyu munsi twaramukanye mwako kabisa, kuko ibintu bimbayeho ntabwo nari mbyiteze. Ubuze ngo iki Fisto? Utambwira ko rero ataka iby'umugore ryabonye message zose z'ibiri bya telefone. Ako man Fisto kwe cyagiye wenyine man bajya bakwica turi mide. Nagiye niyoberekanye irangira ngo ni Boaz ibirasose bigiye hanze. Nanjye ubwo ngubwo mpite njya mu kabati njye kurebamo telefone yanjye nari nzi ko ari hiri. Uzi nkigera mu kabati yangigeraho umugore yese hansanga. Muzi byambayeho. Ese ubundi mari kuki utaba wamenyesheje pilote ngabe yashaka ukunda gukora muri ako kaga kose? Ukuntu pilote ahankuye bise binyereka ko n'ibindi byose azabidufashamo. Umva Fisto, umva nkubwire, ubundi kubwenge bwanyu bemera kubaho nuko kimwanyitabaje. Nuko twasanze ku bintu by'imigeri n'ingumi ubizobereyemo. Igihe tuzagera udutabare. Naho se ngewe nshinzwe iki muri iyi game? Ugomba kurishisha icyo kimero cyawe ndetse n'ako gasura kawe. Bari abantu bakagumya bakatuba hafi. Ubu ngubu nibwo umukino ugeze ku itangiriro. Ndashaka ko Chips wowe ugenda ukishyurira Rwema na nyina inzu nini kugira ngo tubashe kubiyegereza baduhore hafi. Mama Maria ngo Mama sinzi igihe nimaga ibintu bari abagome bankoreye bakamvuguta mwese biboshye ndi ingurube. Sinzabyarwa na gato. Hase mwana wa abo bagomba ubundi ngo bagushakaga higi ngo bacumuye iki gituma bagukorera ibyo bintu bingana gutya? Mama ibyo baragome bankoreye ibyo umva cyara sinzi ko nabivuga nyine. Gusa mama ubu ngiye kongera ntuze neza nicaye ntekereza nige ku cyo cya mushiki wanjye Debora cukumbere neza menye ibyo nahishwe. Mwana wa kuko bira bintu wambabare ukabyihorera hato utazasigamo n'ubuzima. Wabyihoreye ko akaje kemerwa tukituriza tukaraho bizerekeza. Mama ntabwo narekerera iyo ngiye byinjiramo cukumbure neza buri kimwe cyose nahishwe nkimenye rwose nkimenye.
ese sheri wisheri uracyankunda nka mbere cyangwa ibiri kubona biri kuguhindura? sheri ndacyagukunda kandi cyane. Biri kuba ndabifata nk'ibigeragezo by'urukundo. Urukundo ngukunda ntabwo rubaho, ntiruzigera rubaho. Nta n'undi muntu ushobora kuzarugira muri ino si. Sheri ndagukunda kandi cyane. none se sheri usanze nk'ibyo bavuga ari ukuri wabigenza gute? Sanze ibyo bavuga ari byo byambabaza kandi cyane, ariko icyo nakora cyo ndumva atari ngombwa kukikubwira noneho. reka ibyo biganiro tubyihorere. nahise ubundi ntabwo ujya uganira na mama wawe ngo akubwire ukuntu tuzabaho nyuma y'uko umaze kukubyara umwana musa, wenda ngo aguhe nk'inzu imwe cyangwa aguhe amafaranga tuzifashisha nyine mu gihe uzaba ukiri gushaka akazi. Sheri no, ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa, aka kanya haracyari igihe kirekire. Ariko urabizi ko mama nkunda, nta kintu na kimwe yanyuma nagishatse, kandi ntacyo namubura nagifite. Kuko arankunda, urabizi ko ari njye mwana njyenyine afite. Rero wihangayika, igihe cyabyo nikigera tuzabikora, kandi mpamya ndashidikanya yuko byose bizagenda neza. ariko mfite n'ikindi kibazo. Iki kibazo sheri? sheri mba mbona uriya mukobwa ngo ni Karabo, afite ukuntu akureba akana ko mu jisho mwumva umushiha uranyishe mana yanjye, ubundi ntabwo aragira ngo atahe. Ese sheri ushatse kuvuga ko ufite ubwoba ko Karabo azagutwarira umugabo? erega hari urukundo hagaragara ibishashi byarwo, mba afite impungenge pe, nikagire gatahe rwose. Gira atahe sheri, ugiye ngo use gutaha kwa Karabo kuri hafi? N'ukuntu mbona mama mukunda cyane, sinkwijeje ko gutaha kwe kuri hafi ahangaha. bivuze ngo ntabwo azataha? Ese ko mba mbona mama mwiyumvamo cyane, ariko nta kibazo gihari. Ariko sheri, aka kanzu nkakugura ntabwo nari nzi ko kakubera uku nguku. sheri Urabona kakubereye cyane kahise. umva ni keza, ahubwo nari nzi ko ubwo natwite utakibuka ukuntu ungana. Sheri erega ntawe ujya ayoberwa, nta muntu uyoberwa. Urumva nakuyoberwa ku buryo najya kukugurira nkayoberwa ibyo wambara se? Ntabwo bishoboka. ni ukuri merci cyane. Raninde ese rwe ko wagira ngo ntabwo wari umwumbuye, gusa amakuru meza nari nkuzaniye, ahubwo se mama ariye ngo mubwire yuko tugiye gushaka inzu nziza nini. aha numva ayo makuru ari na meza da, ndumva ashimishije. mama arari inyuma, kanze mubwira ziba wicaye aho. alo piro, ubu tuvugana ndi mu rugo kwa Rwema, ubu nibwo tugiye kujya kwishyura inzu ya mama wewe. Aba neza umukobwa mwiza, Uraho neza mama? ni kuri Yesu aguha umugisha. Rwema yabimbwiye ko mugiye kutwishyurira inzu. Mama, ahubwo reka tugende gushaka inzu, amafaranga yari yabonetse. Mugendane n'Imana rero, kandi Uwiteka abafashe muyibone. Yego. Rwe ngaho tugende.
Kara warangije koza ibyombo? nabirangije ndi kubihanagura. Debora rese ko atatunganyije kiriya cyumba cyane. Hano icyumba cy'abakobwa ukuntu gisa koko? Ntabwo mbizi, namubwiye ariko sinzi ibyarimo. Ari mu biki se? Ntabwo mbizi ngo aratwite, mbese aba yigize umwamikazi. Aratwite? Nta kintu yakora. Umubwira atunganye kiriya cyumba nsange gitunganyije. Ndamubwira. Cyangwa nze mbikore n'ubundi. Abikore. Ubikoze uti abikore nawe. Ubusa yabaye kurwaye. Yihoreshe. Akundi Kara. Mu gihe umaze hano wumva hari ikibazo gifite uri koroherwa cyangwa wumva Cyangwa byarashize rwose narakize. Wumva mu rutugu nta kibazo? Nta kibazo n'ukuri kandi ndabashimira. Mwana wanjye niwe wo gushimirwa ahubwo. We witangiye umwana wanjye bari bamwambuye ubuzima habura gato. Kara ni nkaho ari jyewe witangiye. Mwana wawe warakoze. Nta kibazo mama, ariko nawe warakoze kuko iyo utanyitaho se nari kwitabwaho nandi cyane nari kubigenzanya. Oya ibyo byari inshingano zanjye Kara. Byari inshingano kuko inshingano wakoze niyo ikomeye. Ntabwo biba byoroshye ariko nyine Ibyo rero ibintu wankoreye nibyo byatumye njye iwanyu. Ahubwo kutambajije. Ahubwo nanjye mbona nta matsiko ugira Kara. naribagiwe mama, rega ndagutiye. Hasi urantinya ariko naragukuko. Nese urantinya nakugize nte? Ntacyo ariko nyine mbona ukanganye. Oya Kara nta kibazo. Nese ubona ngira amahane. Nyine naragiye. Iwanyu ndabigisha nyine nca hirya ndabigisha. Birangira bemeye. Mbwira. Nese bemeye ko nza kuba hano burundu. Kodise nawe urumwana. Nese urabonye nzana ibikapu by'imyenda bari kumpa imyenda bataha nyine mvuga ari ukuzana imyenda nazakira ngasubira mu rugo. Ahubwo nibazaga impamvu utakibimbaza. Mwana barabyemeye. Ubu ni wanjye. Mama ndishimye cyane. Cyangwa mama urakoze. Oya ni kare rwose wanjye umva. Uri umwana mu rugo. Yego. Ngaho. Nese kuje umukuru we nibiki kandi? Ma, nta muntu mubonye hariya usimutse hariya ku rugo yambaye maske? Umunyuza. Hakubo wazi ufite ikihe kibazo? Debo. Mwari muri kumwe? Nese uwo muntu uramubonye? Oya nawe mbonye. Ngo iki? Shari, nawe ngize umusazi. Umuntu nge nawe twiboneye. Nkamubona ahagaze hariya ku gipangu nkikanga nawe nkagukoraho ugahindukira ukamureba. None aka kanya uvuga yuko utamubonye. Ariko ma ubundi ni iki gituma ibintu byose ahangaha mvuze mungira umusazi? Mukanyereka nkaho ibintu byose mba ndimo kuvuga mba ntigeze mbibona cyangwa bifite mu mutwe wanjye. Mukangira umusazi. None utangiye no kujya ubona ibintu bidahari, utangiye kubona ibitabonwa. Bawazi mwana wanjye ufite ikihe kibazo koko? Akoma, ikibazo ubona ngiye mfite ikihe kibazo? Mune ko nakubwiye ngo uzanjyane kwa muganga kubera icyo utanjyana. Ngewe kujya uzajya uhora unyita umusazi, uzanjyane kwa muganga bansuzume barebe ibyo bisazi burimo kuvuga. Kara yese ntago hazi. Mwana wanjye nzakujyana. Uzanjyana. Debora mwari muri mu biki? Bitumye umwana wanjye atumutwe. Sheri. Nta muntu ubonye hari. Aje asimbuka igipangu nkaba nanabikweretse. Mwari muri mu biki? Mwari mu mukore iki? Yanjye we. Ni inzara zonyine nari ndi kumukorera. Nese umuntu umubonye he? Mangiye umuntu araje, Sheri arimo kunshira inzara. Mpita mubona hariya ku gipangu yambaye mask. Mpita nikanga. Nikanze ku manywa y'ihangu. Ku manywa umuntu yambaye mask ku manywa y'ihangu asimbuka igipangu. Ma, niba wumva utabyemera none hamagara Rufuku wa mukozi wawe uhamagare na kakaga ngo niba ari kanyagaskyuzku kanya ikizi. Bawazi ntukajya utesha. Akose manu kantu intoki. Na urarengera. Usigaye ubona ibitabonwa ibigambo ufite nibimeshe. Nese ntabwo ari kanyesuku muhamagare noneho umubaze niba atari we usimbutse niba Rufuku yuko wamutumye. Maze ngiye muri kakubwiye ngo Rufuku namutumye kandi ntaraza uko yagiye yambaye ndakuzi. Kanyeso. Aha ngaho mva ari hehe? Kanyesuku. Ngino hano. Nsigaye mbona aha. Uvuye se ko mbona urimo kwambara amashati? Ndi mu gikari. Uri gukora iki? Wari urimo gukora iki?
ndi mu gikari mama bo urimo gukora iki nyine mu gikari ndi gukora uturimo two mu rugo. aha urabona utagira ngo niwe aje arimo gufunga ibipesu by'ishati genda akoma ngiye nyamara ngiye buretse nutanjyana kwa yasekanye isuku yabasimbuka ibipangu agira ati nurese ngenda bi Nje nsimbuka igipangu reka ikihe gipangu se? umwana wanjye afite ikibazo kanyeso sibyo mwivurire funga usubire mu mirimo dore mufuko ntaho hari funga vuba subira mu mirimo yawe genda ubugira biriya genda ububirimo mwana wanjye n'iki kibazo afite mwana wanjye go kanyeso ko ari mu mirimo rufuko namutumye karabo narindi kumwe nawe iyi ngirwa mugore wawe mwari muri kumwe ngwinjirwa nke nuko ufite umugore nawe ntugasekwe ngwino oya we mva ndaramuka ngarutse ngasanga kiriya cyumba ntigitunganyije urambona harya ngo wigize iki ngura umugore mu rugo wowe ngo nacyo wakora ntukambwirira umugore nabi ijya hirya nawe bowa ndagira ngo mwiyame ntuzongere kumvuguruza ndi kubwirira ishyano kugeza n'igihe adashobora gusasura yaryamyeho nta soni karabo yaje kuba umukozi hano n'umukozi niki gituma utasasa cishwanga agenda cyo gusasa kiriya cyumba ihute ntikagende se karabo kora ibyo ukora ugenda ufashe kanyeso kubirabe tugende mu cyumba cyanjye nawe